Ahantu tuzaba ikiganiro ukuntu byiza ukuntu byiza kugira ngo abashe kugira gute kurangiza byibura. Ese umugore akora iki kugira ngo arangize mbere y'umugabo? Icya mbere ubundi umugore agomba gukora ni ukuryishyiramo ko agomba kurangiza. Kuryishyiramo rero mvuga ni uko akurura ibyiza byose yagiranye n'uwe, kabone n'ubwo uwe byaba nta byiza bigeze kugirana, basi nakurure uwo bigeze kubigirana, ariko byibuze icyo gikorwa ye gupfobya umugabo. Iyo abyishyizemo rero, ari nako akora kuri umugabo ahantu hose, ubwo n'umugabo nawe arimo aramukorakora, barimo barasomana, icyo gihe bya byiyumvo afite ako kanya bizamura imisemburo yo kurangiza. Ubwo ndavuga umugore. Ubwo aho niho babisatira iki? Babisatira kurangiza, kuko burya iyo umugore atarangije nta gikorwa cyo guswera abakozi. Ubwo abakozi bimwe bita ngo ni umwana uba wenda undi, nta kintu baba bakoze na kimwe. Ariko ubundi iyo habayeho kurangiza ku mpande zombi, noneho bikaba byiza iyo murangirije rimwe. Mu kurangiza rimwe, inama nabagira, mujye mukora caresse neza. Caresse iyo mugikoze neza, mugasomana, munakorokaranaho, umugabo ajabata igituba, umugabo nawe, nako umugore nawe akorakora imboro, izo ngingo zombi zikorwa buhoro buhoro, ntabwo zikora n'ingufu. Ubwo imboro ntirajyamo, ariko murumva ko caresse ariyo ifata runini mu kugira ngo umugore arangize. Aho hantu muhumve neza. Kandi ahantu umugore, niba utari unabizi, ahantu hatuma ushobora kurangiza hakorwa ni kuri rugongo. Njya numva abagore bamwe na bamwe bavuga ko ngo batazi aho bashobora gukorerwa ngo barangize, kandi urwo rugingo rubariho, ni kuri rugongo. Rugongo iba mu majyaruguru y'igituba, niyo umugabo akorakora, ariko wowe mugore wabanze kubyishyiramo. What? Kuko utabyishizemo, umugabo nubwo yayikorakora amasaha n'amasaha, niyo yashyiraho rwa rurimi, wowe mugore utabyishyizemo ntushobora kurangiza. Aho rero niho turimo twita ko umuvuma umugabo, kandi mwembi byagombye kuborohera. Ubwo wowe mugore we, niba ushaka kurangiza, banza ubyishyiremo mu mutwe. Noneho uyu mugabo twumva, menya aho ugomba gukorera umugore mwabanje gukora iyo caresse, musomana. Ubwo gukorera urugongo ni mu buryo bwa caresse n'ubundi. Rwose izo nama nimuzikurikiza, wowe mugore uzabasha kurangiza. Kubera ko rugongo iryoha, uzaba umugore iyo arimo koga yitabaza hasi akayikoraho. Reka kureba, ariko ndeba hano urumva iki? Kamurebe ma chérie. Tujye tugana undi, urareba iki muturage? Narebaga umupira hariya. Umupira, turi mu mupira cyangwa? Igitego cyari Uziko umuntu ashobora kuba no kugisha abantu ukuntu bakora n'icyo, ukuntu anyuza ugatanga gol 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 nkaho cyagiyemo. Ariko ni nk'aho ingore ibigiyemo nabwo. Baragenda. Ngaho tujye mu mupira, tujye Buriya tubone imboga. Ikikwereka rero ko rwoga iryoha, umugore ashobora kuba arimo kwitabaza, ubundi agakora kuri rugongo akumva biraryoshye. Yakurikiye ari wabikoze, wayikozeho, none umugabo ayikozeho biba biryoshye bingana iki? Biba birenze. Bivuga ngo umugore wese agomba kugira uruhare mu kugira ngo yumve ubwo buryohe bwo muri icyo gikorwa. Kurangiza. Ati: "Vava, ndi umukobwa, nta bushake ugira, uzatukuvure." Ati: "Vesa, ndi Karuruma, ariko njye nagiye ku bavuzi ba gakondo, nzi ngo baramvura." Ati: "None byaranze, mumafasha mukamvura, ntekereza." Umugore najya kubikora igahita igwa ngo tukuvure, ntabwo twe tuvura Azinduke rwose. Ati umugore wanjye agira udukayi duke, nzamuha iki kumunyaza agakama, kuko munyaza agakama vuba? Evergreen. Ati vavambara ukanyuriramo muri make uko basomana, ndakwinginze umuheza isonga y'ururimi buri Buhoro buhoro. Akuntu hasi akuntu nawe ukuntu hejuru. Ufunze amaso buhoro. Ufunze amaso, utareba maci, ntabwo kureba. Uniha, noneho wumva mu ijwi rituje. Cyane. Ati uraho neza vava, naho to ndabakunda cyane, Imana izakwiye imbere. Turakundana. Inama utugereza twubaka cyane, komeza nsubiza furashi, ndamukunda, ndi Justin amafarashi yo mu Kigali, mera neza, muzaze mwese, muzaze mwese mbaho umunyenga ku ifarashi we nawe to. Tuzaza rero, ntugire ngo. Turabashimiye. Ati Turabashimira. imodoka zigituma nanga rwa 70 ariko kuri 330.